mu minsi yashize nagiye mbona abantu bafite album bari kugurisha, nibaza ko n'ahandi wenda nibajyaho tuzabasha kwigurisha, njya gufata ku mavuta niba rufite album nzi ariko mu makorali nabyo twabitangira. Ndabizi ko afite MIE nka lebo ye nawe hano turaza kubibereka indirimbo ye. Hari umusore ari gufashe fakeni, nibaza ko indirimbo ye nayo izamara bugiye hano. Bivuze ngo rero iminsi ya mbere mbere y'uko iyi ndirimbo ijya kuri YouTube abantu bakayabasha kubona video yayo cyangwa se no kumva video yayo, byabanza icyo kuri platform. Umuntu uri bushake kuza kuyumva mbere y'abandi birasaba ko ayishyura. Ari namara kuyishyura arayumva rwose nta kibazo, ariko ntabwo ari kuyidawunilodinga, iraguma aho ngaho kugeza igihe tuyishyiriye kuri YouTube, noneho buri wese abashe kuyumva mu buryo bwagutse. Umuntu atazabasha kuyikuraho, izaba iriho hariya gusa, ari naho umuntu abasha kuyumvira. Ikindi cyiza twashyizemo ni uko uzabasha kuyumva atari uko ufite internet gusa, ushobora no kuyumva udafite internet. Mu gihe wamaze kugura ushobora kuyumva offline, ariko ubwo nari nihuse bisengera ku bijyanye n'uburyo album izasohoka, kubera ko ari byo Gatera yavuze kugira ngo tubijyane hamwe. Ariko wenda nasubira inyuma ngahera ku buryo igitekerezo cyaje n'uburyo byatangiye, kugira ngo tumve ko dushobora gukora platform, dushobora kugurishirizamo indirimbo. Byatangiye muri rusange nifuza cyane cyane, murabona ko izina nizana zana talent ni ukuzana impano. Byatangiye muri rusange hari igikorwa cy'uko abantu benshi bakunda kuzana impano kunsaba kuba nabashyigikira ku mpano zabo mu buryo butandukanye, yaba abahanzi, yaba abakora komedi, byambabona hari n'abajya bansanga hari akurinzi mu rugo bakambwira bati wadufashije kugira igikorwa dukora, bakamereka n'utuntu basanzwe bakora, ariko ugasanga kugira ngo abantu bose bafashe murabizi namwe ntabwo byoroshye, nta nubwo byahita bishoboka. So nawe rero hasanzwe igitekerezo cyo gukora ikintu mu by'ukuri nka zana talent yo kugira ngo byibuze abantu bajye bajyaho bashyireho ibikorwa byabo. Kiba ari ikintu umuntu wese azi ko agiye gusubira, azi ko agiye kureba atana nshyashya. Muri ibyo rero hahita hazamo n'ikindi gitekerezo cyo kuvuga ngo se yego nibyo, abo ni abahanzi bashyashya, ariko se twebwe abahanzi basanzwe bahari twabibonamo iyihe nyungu, twatungukiramo gute? Mu gutekereza rero nk'uko mubizi muri ibihe bya Covid twagiye tubibona uburyo twahuye n'ikibazo gikomeye cyane mu ruganda rwacu rwa muzika no mu bandi bakora ibintu by'imyidagaduro muri rusange, kugira ngo uzabone uburyo bwo kugurisha ibintu cyangwa se bwo gukora muri rusange kugira ngo tubone uburyo tubaho, kuko murabizi ko twari tubeshejweho na ibitaramo n'ibyo ngibyo. Hahita haza rero n'igitekerezo cyo gutangira no kuba twagurisha mu by'ukuri indirimbo, hari nabwo nari ndi gukora kuri iyo album. Tuvuga tuti nabyo twabijyanye hamwe, abatitsi bakajya babasha kuba babukuba ahantu bashobora kugurishiriza ibihangano byabo mu buryo buboroheye. Nk'uko rero iyi zana talent imeze, murabibona ko kugeza aka kanya ibiriho navuga ko ari ibyanjye, ari iya album yanjye, ariko hari hejuru hari uburyo none artist ashobora gukreatinga account ye yarize akanakreatinga channel ye, kandi akabasha mu by'ukuri no gushyiraho amafaranga yifuza kugurishiriza igihangano cye, kuko yaba yifuza amafaranga yose yaba yifuza kugurisha igihangano cye. Mu minsi yashize nagiye mbona abantu bafite album bari kugurisha, nibaza ko n'ahandi wenda nibajyaho tuzabasha kuyigurisha, njya gufata ku mavuta niba rufite album nzi ariko mu makorali. Nagize amahirwe y'uko Irene twaravuganye nk'umuntu ufite lebo, ni kugenda mvugana na lebo mu buryo butandukanye cyangwa se abantu bafasha abantu mu buryo butandukanye ngo turebe ko nabyo twabitangira. Irene ndabizi ko afite MIE nka lebo ye nawe hano turaza kubibereka indirimbo ye. Hari umusore ari gufashe fakeni, nibaza ko indirimbo ye nayo izamara bugiye hano kuri channel, ariho bari kuyigurira no gusapotinga umuhanzi cyane cyane. Icyo twari twabikoreye n'ubundi ni mu buryo bwo kugira ngo n'abakunzi bacu babone ko badusapotinga,
cyane ko kenshi abantu bakubwira bati ni byiza mwasohoye album ariko turayibona kuri YouTube umuntu akaba yakumva wenda wabona atekereza ko ashobora kuba ari kuyirebera ubuntu cyangwa ari kuyumvira ubuntu ariko mu by'ukuri afite umutima wumva ashobora kuyigura ariko ntabona ayigura akaba yumva afite uburyo yumva yagusapotinga mu buryo bumwe cyangwa ubundi ariko wenda adafite uburyo yagusapotinga ndibaza ko rero ubushobozi nako uzana talent ari kimwe mu bintu izagufasha ngira ngo ni byahari nasobanura ngenda ibindi turagenda tugenda ku bibazo uburyo bwo kwishyura ni uburyo niyo mpamvu twashaka gukandira hose aho uri bukandire hose Wake up, please. So nkuko yari abivuze dufite uburyo bwose bwo kwishyura mu buryo bushoboka ari nayo mpamvu bagendereha ngira ngo nkuko ubibona dufite visa card dufite credit card tukagira na American Express ni ukuvuga ngo ukanze hari ushobora kwishyuza karte yawe ya banki tukagiramo rero na mobile money ariyo ya MTN mobile money tukagiramo na Airtel money kugira ngo umuntu wese azabashe kwibonamo mu buryo bwo kwishyura mu buryo bwose bushoboka bwo kuba wakwishyura izo nk'uko wari ubivuze rero iyo maze kwishyura nyine nk'uko ubibona izi ndirimbo zose ziriho indirimbo 17 wenda turaza gushyiramo na lisite yayo yerekana izo ari zo ariko n'indirimbo 17 zose iyo umaze kugura rero ikintu tubona ni mesaje ikwereka ko uguze na mesaje ikwereka ko utegereza tariki 12 noneho tariki 12 ukazabona notification y'uko album noneho yagiye online ukaba wajyaho noneho ukabasha kuyumva yose ikindi yarabashije ikijyanye na niba hari concert izaba nabyo turacyari kubiteganya bitewe n'uburyo album izaba irimo iragenda ariko nanone nk'uko wari ubivuze kugeza aka kanya album ukuntu izasohoka ntabwo nk'uko nabivuze ntabwo umuntu azabasha kuyikuraho izaba iriho gusa bivuze ko rero no mu gihe cya konseri cyangwa se mu buryo bwa konseri nabwo nta wamenya bishobora kuzaba online bikabera hano byose biracyari turimo turateganya gukoraho mugenzi wanjye perezida yarabashije ikijyanye na uburyo hari ahantu handi h'umwihariko bitari hano bashobora kuyibona nta handi izasohokera hano gusa n'aha ngaha honyine album izaba iri n'ahandi ushobora kuyumva yaba kuri YouTube yaba ahandi ku bindi itangazamakuru hari wari ubajije rero ikijyanye n'uburyo nzakorana n'amaradiyo cyane cyane uburyo bujyanye no kugira ngo izi ndirimbo bazibone babe bazumvisha abantu tuba tukiri gutekereza uburyo dushobora kuzaba access yo kugira ngo bo babe bazifite zose ariko babasha wenda kuzikenera kuri platform kugira ngo zitavaho zikaba wenda byaba ikibazo ko numva icyo turi kwanga birumvikana no kugira ngo abantu bazisharinge babe bazifite kandi bazumvira hano Nitwa Kejon ikiri kuri iyi mu kanya ngerageje kujya kuri website ngura indirimbo y'umuhungu witwa Kenny Imana y'imihanda nkoresha mobile money barambwira ngo confirma code bampa akanyenyeri 182 akego ngo nimbi kandi kuri telefone ngiye kuri telefone nsanga ntabwo iyo code yageza iza bivuze ngo rero mobile money ishobora kuba ifite ikibazo ko ntabwo ari gukunda nk'uko nari maze kubisobanura ku kijyanye na MIN kuri iriya ndirimbo ye urumva ni ibintu tukiri kurangiza ntabwo narabiseguriho nabivuze ariko turacya kurangiza ntabwo birarangira ku buryo payment zitazemera niyo mpamvu navuze ngo twibande cyane kuri album kuko urumva hari ibyo tuba tugomba kubanza kuvugana n'abahanzi nubwo iriho ariko nawe nk'uko afite channel modika nshyashya twifuzaga kugira ngo bize kuba ariho biza kuvugirwa binatangire n'ibyo bya payment bikore neza tumara nyise turaho kuri ejo ni wari wabonye ariko bikora
tu am mai și curat o cameră, ce o să. Pentru că să animați fapt, eu cu ei cea pentru, vreau să le discuți. Na, discuți fix. Vândi, ok. Uinde cu viciul na, nino, atom, dar cu za, nu mi-am mai eu cum îmi speriu, mi-am era cu, tu corana, na kini. Nunga na naho naho ina ndimo kazi sanswe mufasha gukora indirimbo ya mbere abantu benshi barashaka kuyumva ariko nanone nkeneye no guhindura ubuzima bwe kandi murabizi ko ari umwana w'umuhanda bivuze ngo rero iminsi ya mbere mbere yuko iyi ndirimbo ijya kuri YouTube abantu bakayabasha kubona video yayo cyangwa se no kumva video yayo byabanza cyo kuri platform umuntu uri bushake kuza kuyumva mbere y'abandi birasaba ko ayishyura ari namara kuyishyura arayumva rwose nta kibazo ariko ntabwo ari guhidownloading yaguma aho ngaho kugeza igihe tuyishyiriye kuri YouTube noneho buri wese abashe kuyumva mu buryo bwagutse gusa bitanakuraho ko iyi link yazana ibiri kuri YouTube umuntu ubishatse ashobora no kujyaho akayigura kugira ngo akomeze supportinge uyu muhanzi ni nuko n'abandi bahanzi bazajya wenda bazabikora bitewe n'ubushake bwabo icyo ni kimwe ikindi arakana cyane avuze sinzi nimba wenda nakavuga kuko ubu ngubu usebye ni ikintu ushaka kujya mu ndirimbo iyo utubrike ni indirimbo kugira ngo uyumve uragitanga ibihumbi bitanu uyumve wenyine nuwishaka gutyo ayatambi ariko bitanavuze ko bitarenza ayo ngayo hariho ahandi sinzi niba bari bari buherekane ushobora kumuha ati tukavuga umwana aranshimishije muhaye na miliyoni nakomeze akore ibiki ibyo bizafasha kwa kundi umuhanzi asubira studio afite amafaranga noneho bitari bya bintu byo kuvuga ngo nta mafaranga afite imiziki kandi yarafunzwe umwana nk'uyu nguyu bifashe kugira ngo nimba afite impano mu buzima bwe buhinduke acuruje imiziki ye itaje gusa ngo bamwishimire ariko akomeza bibabare ngira ngo nasobanurwa ko Brick ni ngira ngo nk'uko numvikane na King James uyu munsi irarara iriho guhereje rwose barababasha kuyumva kurizana gusa igihe cyose itarasohokera kuzi platform ngira ngo nibyo nasobanuraga murakoze ashobora kuvuga ati umuntu namusanga ari namufasha gute murabizwa kenshi bakunda guhita bidukundira kuba wenda abantu bahita bakugeraho akiseri yose ariko ari umuntu wifuza kugusapotinga akaba yaza kuriza natange tuvuga ati ndimbo narayikunze nkitipeza amafaranga aragucya cyangwa bigenze gute navuga ko ari n'icyo ngicyo nk'uko yari abivuze uriya muhungu nk'uko ari umwana nyine nk'uko yabivuze ku muhanda akeneye kugira ngo abone sapoti yacu muri rusange Store na Play Store aho ni byo twari twashatse kubanza kwerekana
ibijyanye na nawe rusange ko ariyo dushaka gushyira ingufu ariko nizo abzihari ku buryo ibaza ko ejo zose zaba zihanganye akanyuma ikijya hari ukuntu bavuze ngo izi ndirimbo zawe zaba ziri kuri ino platform cyangwa cyane ziri kuri ino album umuntu wese uzakenera ko wenda yashyira indirimbo kuri ino platform yawe ni ukuvuga ngo azagendana n'amategeko n'amabwiriza ajyanye nayo ntabwo azaba yemerewe kuzishyira ku zindi platforms nk'uko babigenzaga oya azaba abyemerewe ahubwo we niwe uzareba ibyo yifuza gucuruza n'ibintu bye ashobora kuvuga ati reka nzishyireho abariho ziri zonyine kugira ngo ncuruze neza ashobora kuvuga ati reka nzishyireho hose bose bacuruza ni uburenganzira bwe kimwe n'uko n'amafaranga acururiza wari uburenganzira bwe gushyira abo yashaka kugeza ubu ngubu nakwifuza ko byaba gusa ibijyanye no kudufasha nk'abantu bari muri entertainment murakoze urakoze ni talking notes kuri 3D TV ikibazo cyanjye kiraganisha ahanini kucyo Cedric yabajijeho gatoya ku cyerekeranye na pourcentage abantu bo bashyizeho izo ndirimbo kuri platform yayo na King James bazamenya gute abantu bayirebye kugira ngo izo percentage zizabarwe ikindi ku byerekeranye no kwaprodinga ku ma YouTube channels yabo hari aho bavuze uti sinagomba ko babishyira kuri YouTube zabo YouTube tubizi neza ko itanga amafaranga menshi kurusha nayo platform yanyu yatanga bitewe n'amafaranga 5000 atanga ku ndirimbo ariko mu by'ukuri ntabwo tuzi neza ngo platform yanyu yazabishyura angahe kurusha YouTube yabishyuraga nawe ukanagira ngo umusobanure urakoze cyane urakoze mu by'ukuri yego wagisubiza nta kibazo murakoze cyane ku bijyanye na no kwishyura nibyo yarubajijeho umuntu iyo agiye hano akiriyetinga account yamaze gukiriyetinga account ushaka gukiriyetinga account ukajya wirebera gusa ibintu ariko mu by'ukuri udashaka gukiriyetinga channel uramo gukiriyetinze channel iyo winjiye muri channel niho harimo uburyo bwo kwaprodinga ibintu byawe niho harimo uburyo bwo kureba transaction yose ashoboka byose twabigize clear ku buryo umuntu azajya abona ibintu bye byose akabona bishyuye abishyujije mobile money ya MTN abishyujije Airtel money abishyuje karte ya banki niba yishyuye hehe byose ubu ukabasha kureba transaction zose zo nibaza ko ibyo bizaturinda kugira ngo habe harimo umuntu ushobora kuvuga ati wenda iyo abantu banyishyuye ibintu byanjye bijyahe kubera ko azaba abibona nawe ugashobora guhura n'amatesita akavuga ati ariko reka nishyure de ibyo byose azajya ahita abibona ibintu bye byose ku buryo nk'uko ari ubuyobozi bujyanye na percentage nitumara kubishyira ku murongo azajya abazi mu by'ukuri ibyo ari bubone n'ibyo ari busige kuri za internet ariko nongere ngasubiremo ako kantu ikigambiriwe cyane ntabwo ari kugira ngo tuzafate percentage nyinshi nk'uko nabibabwira ntabwo bizagera kuri 70 ntabwo bizagera kuri 30 ni igikorwa cyo kugira ngo gusa hasigare ikintu gitoya gishobora gufasha abari gukoraho ariko icy'ingenzi cyane kihute ko nanjye nzaba mfite ibyo ndi gushyiraho icy'ingenzi cyane kihutirwa no kugira ngo tubone aho ducururiza ibintu byacu kandi tugire icyo bitumarira njye nakwishima mbonye nk'umuhanzi wenda watangiye mu bihe bya mbere tutarabona n'uburyo bwo gucuruza nakwishima mbona hari umuhanzi mugenzi wanjye wujuje inzara kuri muri za interineti nakwishima mbona hari umuntu wakoze EP agakuramo miliyoni 100 kuko birashoboka tugatera imbere byanshimisha cyane mbona abakristian koko bose bari hano bambaye by'umwihariko nanashima onomo hotel yaduhaye umwanya wo kugira ngo twakorera hano gutya noneho nkanasaba ndifuza kubasaba ikintu gikomeye cyane nk'uko yari abikomojeho ibi bintu ni bishyashya kandi murabizi ko ibindi bishya murabizi nawe biragorana kugira ngo utangire ikintu gishya ariko njye mfite icyizere ko ari ibintu bishoboka muramutse mubigizemo imbaraga mukantera iyo ngabo ku bitugu mukabimenyesha abanyarwanda nk'uko twabivuze tukabona ibiganiro bitandukanye kugira ngo tubyamamaze hari n'abatino yabikomojeho bijyanye n'abahanzi hari n'undi mugenzi wacu wabikomojeho nibaza ko nanone ngiye kubibumvisha nzabikora bishoboka ariko byaba na byiza biciye no mu nzira z'uko namwe mu by'ukuri mwabibumvisha kuko tuba dukorana buri munsi hari uwo mushobora kuzahura nabi gutyo mukamfasha icyo ndi kubasaba n'ubufasha bukomeye cyane ikindi mubwire abanyarwanda ko nyine bashobora gutangira kugura kugira ngo tunarebe ukuntu situasiyo imeze
ndumva ari byo ndibyo nabashima cyane nashima n'abahanzi ku buryo kuri bamfashe kuri album n'abaproducer bamfashe kuri album